gusabye ubushuti ukakwemerera niryo sezerano rya mbere ubundi rero nibwo uwemeye ko mubi inshuti nawe nuko uwemeye ko akubera buri kimwe cyose rero mvuze ngo ndagendera ku isura cyangwa ndagendera ku matayi cyangwa ndagendera ku burebure cyangwa ubugufiya ibyo birashira ejo azabura za nyama ikibuno kibugishire ejo azabura izo freshere isura izo n'ibiheri ya usanga ni ikibazo basore batwumva mutega amatwi ariko nibyo twabana mu by'ukuri ni Imana yonyine nabo yaba nabaza Imana ikambwira ati n'uyu nguyu kuko mbere ntabwo nahita namugira ngo tukundane turabanza mbaza nkamureba nkareba nka imico ye ino n'Imana yavuga ati n'uyu byanga bikunze nawe urabyumva kuko Imana yaguhaye ubwo bushobozi bwo kumva nyine ko urahamanye